numéro 8. L'objectif qui m'a mené ici, c'est jouer au foot. Je suis intéressé par mon coach Juma. C'est un coach que je connais depuis longtemps, c'est un coach qui m'aime et moi aussi je l'aime. C'est lui qui m'a intéressé ici, en tout cas j'aime de jouer et j'aimerais de retourner ici à la deuxième camp pour jouer ici. Merci beaucoup. Dis-là le camp, qu'est-ce que tu as préféré de travailler? Comment c'est passé? Ça s'est passé très bon, mais sauf qu'aujourd'hui j'ai raté un penalty, mais ça arrive, c'est ça le football, mais j'ai marqué encore que ça soit bon maintenant. Qu'est-ce que tu vas faire après le camp? Après le camp, oui. Je vais retourner à la maison pour m'entraîner un peu et rentrer en forme, en étant en forme. Ok, merci. Merci beaucoup. Nanjye banyitera dukunda Nshuti Cedric, nkaba nitoza mu Academy SINA GERARD, nkaba nyine umupira nyine ahanga kwa SINA GERARD. Iyi camp umaze kwiyungukira n'iki? Nyine ikintu ngenda nungukiramo nyine no kumenyerana no gukinana na bagenzi banje cyane, kandi bikadufasha no kuzamura impano yacu cyane. Uyu munsi mwakinnye wanafashije ikipe ya gutsinda, wabonaga izi camp zimeze zite ishusho yazo? Ishusho y'iyi camp nyine ni ukugira ngo nyine hari igihe nyine abana baba bari mu biruhuko bakajya mu mico mibi, mu iki nyine bidufasha nyine kuza tukaba turi kumwe n'abandi tukunguka ubundi bumenyi nyine. Urabona mu myaka iri imbere bizagufasha iki? Myaka iri imbere nyine ikintu mbona bizamfasha mu guteza imbere impano yanjye, nkateza igihugu nyine, igihugu cyacu nyine tukagiteza imbere, ababyeyi banjye bakishima nyine. Harya tugiye ko witwa Cedric Arangarize. Ndadukunda Nshuti Cedric. Sawa, urakoze. Hano nakaba nyina muri SINA GERARD International Football Academy, nakaba mfite imyaka 11. Cristiano? Niko mu rugo bakwise? Nawe se ukunda Cristiano? Cristiano se umukunda iki? Ni umukinnyi w'umuhanga kandi usigaye agezweho. Kandi ari gusaza? Arimo gusaza ariko Cristiano ararenze. Umaze igihe kingana iki hano kwa SINA GERARD? Ahangaha naje nje gutangira kwiga mu gihembwe cya mbere, mu gihembwe cya gatatu bakaba baratubwiye ngo tuzaze muri iyi kampu tukayikina, none tukaba tuyishoje. Igusigiye iki kampu? Sigiye ubumenyi bwo gukina gute neza. Iyo ari Academy International nta muntu numwe ubuhejwe, yaba n'abanyamahanga mwababonye mwigeze no kubaganiriza. Twe tuba dukeneye kugira ngo umwana yigishwe umupira na wa wundi afite nawe agaragaze za mpano ze, none agerageze kugira ngo bamwereke uburyo agomba kuzikoresha ku buryo byazamugirira akamaro, bukagirira n'umuryango w'akamaro, deja akajya no hanze, kuko buri munsi usanga dufite ibibazo. Abana bo mu bitura gusanga babaza umupira ariko baba babuze ahantu babugaragariza. Twebwe rero gahunda dufite ni gushishikariza uwo ari we wese ufite umwana ushoboye gukina. Icyambere hano turigisha amashuri asanzwe bakanakina n'umupira. Urumva twebwe niyo ntego taboro kugira ngo umwana bafite ubumenyi mu ishuri agire n'ubumenyi mu mupira, uburyo aho yajya hose yashobora kwisobanura. Mfite umwana wiga hano, mfite uhiga nawe mfite n'undi wiga ahandi nawe yarabishimye, agira ati tubyumvishe ngo hari Academy bashaka kuza hano, n'undi arabivuga ati nanjye ndajyana na muto wanjye. Abasore ntabwo nabangiye kuko nabonye umupira bawukunda, ndababwira ni mu gihe nta kibazo, ubundi sinzi ikiri inyuma yabyo. Abasore bandabohereza baraza. Ubona bamaze kugera kuri rwego? Nababonye ubundi kumenyerana n'abandi bana mu kibuga bituma umuntu atinyuka, ubundi bikagenda bimwinjira mu mutwe buhoro buhoro. Nibyo nabonye, kuko nabonye bigiye bihindahinduka uko bari bameze. Ubundi umupira bawukiniraga mu cyaro wa wundi w'akarere, so ntabwo utandukanye n'uwa baro.
kuva Igicumbi kugera hano Nyirangarama ni urugendo rutoroshye ariko kandi niki cyagusunitse cyane kugira ngo ufate abana bawe bazana hano muri academy? So abana nabonye bakunda umupira, ndavuga nanjye sinababuza uburenganzira bwabo, reka bashire mu muza mbatera imbere. hanyuma ubona mu biruhuko bibarinda iki kuba bari hano? Mu biruhuko ubundi bibarinda kugira babazerera, ubundi iyo bari hano bari n'abandi bagira icyo bafata no kwiga n'iki by'imipira. Ku mibereho yabo amakuru mwafashe cyangwa nuko wababonye ko mubasura wabonye babaho gute mu gihe bari muri kampo? Imibereho ni isanzwe, nabonye bameze neza, nta kibazo cyabo. Nicyo wabwira ababyeyi noneho nk'umubyeyi nawe bandi bafite abana bafite impano ndetse abana babirwa bazerera aho kugira bashobore kuba babazana na muri kampo? Ababyeyi bafite abana bari hanze babazana bakabashyira mu kampu, sinzi impano umuntu abazijyamanye ziri hariya ntabwo wamenya. Ugomba kubazana ukabashyira ku bandi basi. Sawa, murakoze. Nitwa Tarisese Habineza, Technical Director wa Academy SINA GERARD International Football Academy. Academy gatangiye vuba hashize amezi 3, ariko uyu munsi ngira ngo dufite umubare w'abana bageze kuri 50 twari dusanganywe. Turimo gushakisha kugira ngo twongere undi mubare. Twakoze detection ahantu hatandukanye, twakoze detection rwego rw'igihugu, dukora ubungu turimo noneho twatanze amatangazo dukora iyi kampu yajemo abana 40, ubwo bariyongera ku bandi. Objectif cyangwa intego iyi kampu yari iyo kugira ngo turebe impano z'abantu ko abana bahagaze mu mupira w'amaguru, dukurikije ibyiciro barimo. Uzi ko dufata abana kuva ku myaka 6 kugeza kuri 17. Iyo yari ya mbere. Noneho turashaka n'abana bazaza kwiga bakina n'umupira w'amaguru mu academy bari muri icyo kigero kandi biga. Uyu munsi turayishoje, twayitangiye ku itariki 10, tuyishoje umunsi ku 16, ni icyumweru cyose. Nubwo kidahagije ariko ari impano twashoboye kubonamo abana bafite impano ushobora kurera bagashobora gukina umupira neza, tukazabyaza umusaruro ikipe y'igihugu na academy kacu. Noneho tukagira abanyeshuri kugira ngo tugire umubare munini w'abana bitabira iyi kampu kandi bitabira kuza kwiga Academy SINA GERARD International Football Academy, biga n'amasomo asanzwe. Siko dufite nursery, tukagira primary, tukagira na icyiciro rusange, tukavuga ngo ni troncome, tukagira na section zirimo amasection ya technique atandukanye. Bivuze rero ko dushishikariza ababyeyi kuzana abana bakiga n'umupira w'amaguru, kuko uyu munsi isi irimo kudusiga. Ikiza no kuzamura impano ziri physique, tukazamura impano ziri intellectuelle, kugira ngo ejo hazaza umwana azabone ukuntu imibereho mbese bizamutunga.